umukira witwa MTN sawa kabaye igitego kitego ndakizanye murabye kigiye gito asinzi tego ndakizanye byiburere urakibonye kiza nakibonye itego nakibonye Ibonetse ni kigiye mase nabwe na Scott kana gwe Scott arakizanye bajye kuro bagende bajye baba varigeho buhanuzi bwa Fuadi busore varigeho Urujisiri, Scott kari ugitsinze. Na urujimbaga. Gumarisiyare ngo yavagamo. Eh awukenye ariko Marisiyare. Eh Marisiyare no yewe ni ugize. Ni Marisiyare. Arimo uruje. Arimo uruje we, we ni. Ariko buriye muhanuzo wanuye ko imvura ibuze kugwa. Eh. Ni yijojobye. Abantu barabyemera. Ariko nta irimo. Nyamara nta irimo. Hey! Marisiyare se no ntago murewe. Marisiyare nyine yagiye koko bahise bajya gukina baro hariya. Baranze baranyura bayikina. Sare ukozeho. Se hari ari hantu yagaye ukozeho niho tanza assiste. Wambaza ati Judi Beringa assiste go binga yatsinze ibitego bibiri. Mu gihe Vinicius ndetse no bita Jose Ru bamwunganiye. Nari nakibonye. Oya wahanuye ko imvura ibugwe. Ariko nubundi kirabo. Akagutujojoba nayo ni imvura. Ngiye gitagone nakibonye kana ubwo ari Scott bagutumi. Eza kizanye nahitede kuri yoge kuzari kumara mu zatu cyanira ngiye cyo ndo cyane hey reka sengere cyakabira ahubwo eh cyane ibyo ngiye zigira ko niko kibara ngiye zo kira ko kibara wajya gusengera ngiye ndakibara bikiri ngiye kiranda kibara ibyo zitatu yongereye batwongereye nayi we ndanayica ahubwo hey aha atasaha cyo mu kibuga kora gatyo cyareka turebe Kwizera kuranesha reka turasuko Antoni twereka kamakosa bakubeshera Antoni igaragaze Taza gutanga inyuma ra Bono Fernandez akora pass kwa Magwe ni umukinyi w'umukino nuko batsinzwe Magwe ya waha Tereka matansio kata umpira libera za Maria uri mu bicu wawe shatamo Ye baba nyagasa Antoni ujya bintu arabikose ndabyemeye Ya bintu arabikose kabisa Ya bintu arabikoze ndabyemeye. Babigenze gute? Bya bintu arabikoze. Yitiranyije amaguru. Atasaka gati mu kigari gatuye bintu yataka cyane ariyo. Rasmus Hojlund Rasmus de Kona. Oya. It's goal kick. Bino utrik mbereza. Eh. Goal kick. Natunga nyongera mu bitaratu baduhaye ukabutambutse. Mugiye kwacisa twongeye 7. Nawe ukamaze umuzo gutambuka. Interi demira byanze. Bibiri. Bacya ni ikipe ya Bologna. Ubwo tumwe cya gatatu. Match yarangiye. Kwangwanye mbye. Match yarangiye kabisa. Aya. Reka turebe. Yita go cyanje nakibonye. Oya wahano yo kimvura iri bugwe kajojo. Imirongo iracyanga. Ngiye n'icyana nagikurekira nana kibonye. Imirongo iracyanga. Ariko humba nibira rangira sakin icyanya cyo ki cya original. Ah eh. Andi makuru mbonye ku munsi wa igikondo witwa Junior Rumaga nawe azaba hari kabisa kuri bakiri igikondo rimo kuryo bakurushaho ntabwo tuzaba turi twenyine igikondo rimo naryo bakurushaho gikondo rugamba ivuri nyuma yogaruka mu muziki azaba hari Junior Rumaga nawe azaba hari afana Man City rugamba kuva kera Ivura fana mane cyangwa guturuka nka ryari? Ahubwo jiri uruga rumaga no fana Arsenal. Eh cyane isi. Rumaga fana Arsenal ni isigani ranje. Ahubwo akata ikubitira umuvugura. Cyaba cyuje amarira. Reka turebe attention. Pira muremure cyane ka turebe Scott. Tereka Island. Ngiye tyo nzi gitego ndakibona. Ibindi ni mu mwana. Ahubwo hanuzi bwaye ko gazoyo cyo. Tereka Maria Manchester Derby. Goal! Kinywaji safi. Taraka Maria Manchester United ya Scott McTominay. Baby steps. Pampa nziza kubana bose. Scott McTominay avuga ati rakamba kiza urubwo. Scott McTominay mwana wa mama. Scott McTominay. Gorilla
Kugeza Games ikina buri gihe ahuri hose. United Gin ikinywaji safi. Baby steps, pampanziza, kubana bose. Scotty McTominay marchetso neta di chimwa Brentford chimwe reka mbabwiza ukuri y'umwana yavuje Manchester aravuga ati nzayeka nzayitwara ku gatuza nzayikizurubwa United Gin ikinywaji safi Manchester United buri gihe ahuri hose Manchester United chimwe Brentford chimwe n'ikindi cy'abasifuzi banze BNDBFM umwezi inshuti yabamamaza Irya Manchata Scotty McTominay United Gin ikinywaji safi United Gin Scotty McTominay! Scotty McTominay! Manchester United! Gorilla Games ikina buri gihe ahuri hose. Manchester United! Manchester United! Scotty McTominay! Scotty McTominay! Scotty McTominay! Baby steps, pampanziza, kubana bose. Ibisigana ko bindaba, mubyituka mushaka, mubigira amazina mushaka, Manchester United Trafford yarakatsindwa na Mungu. United Gin ikinywaji safi. Manchester United bitako biri, Brentford, uratura poro bye bye bye. Bye bye ngo na gugu gugu Baby steps pampanziza kubana bose Yavukiye lachesa baba mani barishinye cyane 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 mwese ejo muze mu Liverpool ntazakina kumunsi wejo Arsenal Manchester City useka Liverpool Brighton nzaba negamye kamana weza baryoshye Ndarishaka hene jenyine Scotty McTominay Man of the match Man of the match Man of the United Baron Doro wina huu yungu Baron Doro yungu hee Chao kozi Nagari kia chumunoza kwa akaroko ichipe muru uburi Imani barinde bafani nga tukawanyi muru yumuchino bjari josh Bjari biri josh pe Imani barinde chane Scotty Habandre kaduhurire Nijikode Fuadi ashobora kuba ariye nkasenze Nizimana yo mwijuno n'agaya betting Fuadi bisoza abantu basanga bazi mubaza ama company yose akora bet mubaza niba n'umwe ufite amanyirondoro yandi Ubetinga byarananane ne musesenguzi suko bitagira amafaranga ahubwo nyinyi nyine byarananane ubwo byaranyihishe mwijambo rimwe byaranyihishe byarakwisoma Ariko uyu mubeta Scotty McTominay ibintu akoze Munota 93, munota 97. Erega n'ikindi cyagatatu natera iki cyagatatu n'iki nuko byagiraga. Birahagije satatu. Vote McTominay for Ballon d'Or. Sawa kabisa. Ballon d'Or wina shaba Scotty McTominay. Katugane ku musozi. Cyane ngo dushimire aho twabanye. Abadutije umwanya wa kuva ku isaha y'isa 9:40 twinjiye mahanga kuba tugize aya masaha ejo ni gahunda n'ubundi championnat yabongeza muzamuyumva ariko twe turi kumwe igikondo nk'ibisanzwe mugura amatike yanya kayenyeri 939 urwego gukurikiza amabwiriza arimo tike z'igihumbi arimo za 5,000 ejo duhuri igikondo asanzwe abera expo ubundi ibintu byose bigende neza ubwo rero mukomeze mugira umugoro wa mwiza
Imani barinde cyane harumanzu yitwa Aruto muri no minsi araryoshye afite ndimbo yitwa Yego niyo mbasigiyemo ni baryohere Yego ya Aruto numwe abanzi beza cyane bazi kuririmba pe Aruto Aruto ngwiye ndayibaye yitwa Yego